Icumbi, Mana yanjye, icumbi, kari rimwe se. Icumbi, icumbi, utumye umuntu afata icumbi. Akira. Utumye mfata- Akira. Avuga yuko muri iyi minsi ari umwe mu bahanzi bari guserukira u Rwanda hirya no hino. Brice, tuguhaye ikaze. Urakoze cyane. Umeze neza? Ndakomeye. Ah, imyitozo ikugeze hehe y'ejo muri Trace Awards? Ni myinshi, turiteguye cyane. Ibintu birashyushye. Abantu bazareba concert y'ejo, hari n'iri kuba ubu ngubu. Trace Festival yo iri kuba yatangiye muri ahahoze hitwa Camp Kigali, kitwa KCEV. Ubu ngubu biri kuba, birashyushye. Niba byagucitse uzareba iby'ejo. Ya, rero imyiteguro tugeze kure, hari abasitari benshi, hari abana bashije kugenda mpura nabo. Ibintu bigiye kuryoha ejo. Ibintu bigiye kuryoha. Ndetse iyo ni Trace Awards turi kuvugaho, ariko turanavuga Bruce Melody nkawe ubwe. Nari mbikomojeho ngo Bruce, urimo urajya kuri stage zitandukanye, turi kukubona ku rwego mpuzamahanga. Ibi ubivuga gute mu ijambo rimwe, ku ntambwe umuhanzi w'umunyarwanda ashobora kugeraho? Mu ijambo rimwe ni uko ko ari rike. Oya, iragire menshi. Irimbanye rigufi kabisa. Yego, iragire menshi. Mu ijambo, mu magambo make, ni iterambere ry'umuziki nyarwanda muri rusange. Kandi buriya iyo turi kugenda nk'abahanzi ntidusigana. Iyo nteye intambwe, barumuna banjye babiboneraho se cyangwa n'abakuru banjye. Kandi nanone sinavuga ko ibintu biri kugenda neza, ariko nanone sinabura gushimira abafana bacu, nibo batuma ibi byose biba. Iyo tuba tutabafite ntabwo byari gukunda. Ntabwo byari gushoboka. Hanyuma rero, reka ndeke kubaza ibibazo byinshi. Uri umuhanzi, uraririmba nyine, abenshi tukumenyera ku ijwi ryawe. Hari umukino nshaka rero ko dukina, hari icyo bigutwaye? Oya, nta kibazo. Kuri technique bari bumfashe, ndajya nkubaza ijambo, tuguhe amasegonda 10 ni amagambo nagiye ntegura navanye mu ndirimbo zawe zitandukanye. Ndavuga ijambo, hanyuma nawe uhita uririmba iyo ndirimbo niba wayimenya. Ubwo ni Ukuvuga ngo nusobwa iryo jambo riri mu ndirimbo yanjye? Yego. Ntabwo ari ahandi narebeye. Hanyuma twagiye. Amasegonda angahe? 10. Okay. Si menshi. Nayo. Nayo ngayo. Hanyuma rero twagiye, namwe muri mu rugo ubwo muratubarira. Tugiye, babe baretse kuyashyiraho, ntabwo turatangira, mube mwihanganye gato, murayashyiraho ari uko mubajije ikibazo. Bruce? Yes. Ijambo muri church. Buri Sunday kuri church zajya maboneka, counting my blessing. Iyo ndayifite. Iyo urayifite, nta nubwo warindiriye ko hajyamo amasegonda. Hanyuma irindi jambo nateguye ni ijambo bita icumbi. Icumbi, icumbi, Mana yanjye, icumbi, kari rimwe se. Icumbi, icumbi, utumye umuntu afata icumbi. Akira. Utumye mfata Akira. icumbi. Nubwo amasegonda yari yagiye, ariko ahangaha uransinze. Yari njya. Yaragiye, tuba dusigaranye ngira ngo nk'amasegonda 2. Hanyuma rero irindi jambo nateguye riri mu ndirimbo yawe ni indirimbo bita Ijuru Rito. Ijuru. Nako ijambo bita Ijuru Rito. Ijuru rito, ijuru rito se ko numva ari iya Christophe? Ijuru rito. Hands up. Aha uremeye? Ndacyemeye. Uzanarivanyira ijambo muri You Complete Me, aha niryo jambo riri. Ukanjyana mu ijuru. Ariko ni iya kera kweli. Oya. Impamvu ako kansinze, haciyemo iminsi. Ariko ni imwe mu ndirimbo zawe kandi zinakoranye ubuhanga. Nkina performinga n'ubu ngubu. N'ejo tuzayiririmba se? Oya, ejo ntabwo nzayiririmba. Ariko ni Simbeshye. indirimbo twubashye Ni indirimbo imyaka ishize. Ni indirimbo yamfashije kurenga urwego rumwe nkagera ku rundi. N'uyu munsi iyo ngiye kubara mu ndirimbo z'urukundo mfite, iza mu z'imbere. Iza mu z'imbere. Twihuse, hari ijambo bavuga ngo mubimbaze. Mubimbaze, iyi miziki yarambabaje, Imana ihimbazwe. Yego. Bado. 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 Yeah. Nayo ni Yitwa Bado. indirimbo yawe. Hanyuma ejo si kure. Ah, Cerebra. Cerebra. Haguruka ugere kure, wurusha ikofi wimuhutaza, ejo si kure, reka inzozi zibe nini. Haguruka ugere kure, nibyo tukwifuriza, tera imbere wamamare. Wow, turaza no kuyigarukaho dusoza aya makuru. Hanyuma nsigaranye amagambo abiri mu ndirimbo zawe. Hari iyitwa ngo "Watasema". Hata wengine watasema, watasema kwa kazi sawa, niko njema. Yitwa "Sawa Sawa". "Sawa Sawa". Nayikoranye na Khaligraph Jones, umuhanzi w'umunyakenya. Yego. Yego. Hanyuma dusoza, hari indirimbo irimo ijambo rivuga ngo "byose byanjye". Hari utugambo duto Byose duto. byanjye. Byose biri kubara. Byagiye, ahubwo batwerekana Byose amasegonda ageze. byanjye, byose byanjye. Utwo bongeye bagatangira kugira ngo baguhe umwanya. Byose byanjye. Ubu ntabwo natsindwa n'indirimbo Byose ebyiri pe. byanjye. Uri byose byanjye byanze bikunze. Byarangiye izina. Guhaye, ah. Aho hantu urahibuka washyizemo iryo jambo "byose byanjye"? Ego, ni ukuvuga ikintu kimbabaje ni uko indirimbo ebyiri zinsinze ari indirimbo nkunda pe Ngaho. n'umutima wanjye. Ariko ntizagutsinze, navuga ko usobwe. Amasegonda yari make ahaye. Uzi ko twayakongeje. Hanyuma "byose byanjye", kugira ngo twibuke aho hantu muri iyo ndirimbo izina. Biransaba kuririmba yose pe, ndi kuhahiga nkahabura. Oya, oya, reka dukomeze. Hanyuma "Ndakubona nkahinduka". Ndakubona ngahinduka, mu mboni zawe nkibona, simenya aho. Ese ninde watinyuka ngambwire ko tutaberanye, baby? Yitwa "Turaberanye". "Turaberanye". Yego. Hanyuma rero hari indirimbo bavuga ngo "Ndabizi ko unyumva". Ah, ntabwo irasohoka ariko. Ni akantu nashyize akantu gutya, gato ariko twarakumvise. Ntabwo navuga izina ryayo ariko. We Ndabizi kunyumva, ndwana n'iminsi nkagerageza, dore navuye mu mugabo. Indirimbo naririmbiye umubyeyi wambyaye. Yego. Ni indirimbo iri kuri album nshya yawe, tuhite tunavuga kuri album yawe. Yego, ni imwe mu ndirimbo ziri kuri album yanjye ngiye gusohora vuba aha. Album yanjye yitwa Sample, iriho indirimbo 16, hakaba hariho n'indirimbo tuzasohora ku itariki 27 z'uku kwezi, nakoranye n'umuhanzi wo muri Jamaica witwa Shaggy. Ariko iyo ndirimbo, ku bantu bazitabira igitaramo cy'ejo, bazabona turi kuyiperforminga. Ubwo ngubwo rero bazaze bakurikire ubwo. Bazaze barebe show, barebe ukuntu bizaba bimeze. Ni indirimbo nziza cyane. Twagize inspiration yayo iturutse ku ndirimbo yindi yanjye yitwa "Funga Macho". Ni ibintu byiza, abantu bazabikunda, ndabizi. Bruce, turagushimiye cyane, wakoze kubana natwe mu makuru, wakoze Murakoze cyane. Kongera gusubiramo indirimbo zawe zitandukanye mu bihe kandi bitandukanye. Hanyuma kuri wowe ni nk'ihe ndirimbo wumva watura Abanyarwanda muri iki gihe, bitewe na message kandi irimo mu ndirimbo zawe? Nkurikije ukuntu igihugu cyacu kimeze, natwe ubwacu Abanyarwanda uko tumeze, muri kubona turi kwakira ibintu bikomakomeye byinshi cyane, igihugu kiri kuzamuka n'abagituye tukazamuka, nk'uko babivuze, umuhanzi nkanjye akajya ku ma stage nk'aya. Njyewe numva nabatura indirimbo yitwa "Celebra". Ni indirimbo yo kwishimira ibyagezweho se cyangwa aho umuntu aba yageze. Aho umuntu aba yageze. Ni n'aha dusoreje iki kiganiro hamwe na Bruce Melody.